Urazana urazana. Warabyibagiwe, uzi ko uriya mugongo kwa Dativa iri hepfo, ejo bundi ngo wamufate mu mategeko, nuko baramubwira ati: "Songa we, erekana ingingo yemeza yuko uri kurenganura." Abazamuye ingingo y'igisheke, baramubwira ati: "Ongera uzamuye ingingo ya kabiri." Arongera afata iyindi ngingo y'igisheke, barayitanze n'agahomamwe. Noneho ejo bundi, noneho imba ndamanutse, imba neye mwanuzi hariya hepfo, mwakakuze kakuzwe amaze kunyama, abarashe ninde uneyemo? Ndamubwira ati: "Nje kugira ngo ungere gutya." Nayo ndahanya ndahuzuza, nongera ndahanya ndahuzuza, arangije anasizeho n'agahi naciramo. None wowe uri kuvuga ngo nagurisha ibintu byawe, ngo niki niki, ahubwo nje nagusandaza bikajya imbere. Ngaho ugize agahi, nimba uri umugabo sa, nje ndi kukubwira ngo zana ibyanje, zana ibyanje. Inde? Zana ibyanje. Inde? Weho. Oya, inde? Weho. Jewe? Weho. Nakoze iki? Imyenda zanjye naguhaye muze kunsubiriza, izane. Niba utaranyereka amafaranga, nyereka imyenda. Gira vuba vuba kandi nta mikino. Kandi indege sinjye nakuza ku ndege kuko bosi irabuze uranzi. None sigiraga indege, nagiye kuyicuruza, nacurujije indege. Ibyo byose uri kuvuga, izo ndege iyo Ahubwo ntabwo uzi ko mfite n'inzara. Ahubwo bosi uri kunzunguza uko mfite ibiro 8, ariko ejo bundi ntabwo basanze ngo ushaka kugira ibiro 2, kuzanira imyenda bati. Ariko uzi cya gikoko kiri hepfo na burungushe cyanejeje sida. None izi mitsingi zisigaye ndaje ku munzani ngapima ibiro 4, none n'ubu utashito ugasanga apimye ibiro. Ibyo ni wowe biraba bati, gira vuba vuba.